n'ibibembe. Bitewe agahinda kuba uri bishop runaka ariko ukaba wuzuwe n'ibibembe. Bitewe agahinda kuba waba uri regional runaka ariko ukaba wuzuwe n'ibibembe. Bitewe tujye mu mwuka tuve mu mubiri. Erega ndagira ngo mbabwire ngo ibibembe muri iyi minsi biruhije abantu n'ibibembe by'ibyaha. Nta bindi bibembe abantu bafite muri iyi minsi, by'umwihariko hano iwacu mu Rwanda nta ndwara y'ibibembe ihari, ndetse nta hirya no hino ibibembe nta bigihari. Imana yaratabaye, ariko uyu mwami yararuhijwe n'ibibembe. Yego, akira amaze kwiyuhagira muri Yorodani nk'uko ijambo ry'Imana ribitugaragariza. Ndabasuhuje inshuti bavandimwe kandi mbifurije umugisha w'Imana, amahoro ya Kristo nawe kuri mwe, kandi umucyo Uwiteka urabagiranire kuri mwe. Iherezo yo guhumuriza wowe ushobora kuba urwaye, uruhijwe n'uburwayi butandukanye, ukumva ko nta herezo ryo gukira ufite, cyangwa se ukumva ko nta herezo ry'ubutabazi ufite. Birashoboka ko wivurije ahantu hatandukanye, ukaba warivurije mu bitaro bigiye bitandukanye bikomeye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo humura pe, humura. Ntabwo ari wowe Imana izigirizaho nka nango ibure kugukiza, kuko ngiye kukubwira abantu batanu Imana yakijije, harimo n'uwazutse yari yapfuye. Amaze iminsi 4 apfuye, azurwa na Yesu. Lazaro yari amaze iminsi 4 apfuye nk'uko biri bigaragaza, ariko azurwa na Yesu. Ijambo ravuga ngo mushiki wapfuye Marita na Mariya bakimara kubona Yesu Kristo aje, baravuze ati reka tugende turebe koko Yesu ari cyo yadukorera. Baramwegera bamubwira ati nyamara nubwo uje musaza wacu yarapfuye. Arangije arababwira ati nyamara muhumure, haleluya, nubwo yapfuye nimwagira kwizera arazuka. Mama ufite kwizera, ubwo burwayi burakira. Wa mugabo ufite kwizera, ubwo burwayi burakira. Wa mukobwa ufite kwizera, ubwo burwayi burakira. Nubwo wivurije mu bitaro bigiye bitandukanye bikomeye ntiwakira, ntiwabasha gukira, ariko muri iki gitondo cyangwa se kuri uyu munsi nje kukubwira ngo Yesu aragukiza mu izina rya Yesu. Wowe gira kwizera gusa, Yesu yiteguye kugukiza. Yazuye Lazaro, ntawe yagiye, iracyakora kandi iracyafite imbaraga n'ubushobozi. Bene data, nari mbabwiye ngo nukuri nubwo wivurije ahantu hakomeye cyane, ujya mu bitaro bikomeye bigiye bitandukanye, ujya mbese ahantu hagiye hatandukanye, wumva ko nta herezo ryo gukira ufite, ariko humura, humura pe, humura. Hari imbaraga z'Imana zikiza, hari imbaraga z'Imana zirokora, hari imbaraga z'Imana zirengera abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye. Yakijije abo rero, nawe humura, izagukiza mu izina rya Yesu Kristo. Nababwiye ngo umuntu wa mbere wazuwe cyangwa se Yesu yazuye uramuzi. Umuntu wa mbere Yesu yakijije uramuzi. Naringize ngo nkubwire ngo umuntu wa mbere ni umuntu witwa Lazaro, yazutse nyuma y'iminsi 4. Lazaro yazutse nyuma y'iminsi 4 nk'uko Bibiliya ibitugaragariza, cyangwa se ijambo ry'Imana ibitugaragariza hariya muri Yohana 11 uhereye ku murongo wa 35 niho hagaragaza amateka y'uburyo Yesu Kristo yazuye Lazaro amaze iminsi 4 apfuye. Koko yari yarapfuye, byararangiye, nta byiringiro by'uko yazuka bihari, ariko Yesu ahageze aramuzura. Rero nangize ngo nkubwire ngo humura, nawe Yesu azakuzura. Umuntu wa kabiri wazutse, umugore w'umuvuduko w'amaraso. Mama, ushobora kuba urwaye umuvuduko ukuruhije, ukaba urwaye umuvuduko ukuremereye, ukaba urwaye umuvuduko mbese wakujije umutekano mu buzima bwawe, ariko iyakijije uriya mugore w'umuvuduko w'amaraso, humura, nawe irahari, yiteguye kugukiza. Gira kwizera gusa, yiteguye kugukiza. Iyakijije uriya mugore, nawe yiteguye kugukiza. Ijambo ravuga ngo yari amaze imyaka 12 arwaye, akira amaze gukora ku mwenda wa Yesu. Ni muri Mariko ibice 5 umurongo wa 20,
na gatanu kugera ku murongo wa 34. Iri jambo riravuga ngo uyu mugore akimara kumva Yesu Kristo ko agiye kuhanyura yarabyiganye, abantu baramucyaha, ariko arangije aravuga ati no, nubwo mwanyaha gute, nubwo mwanyegezayo, nanjye ndikorera kuri Yesu. Shatse kuvuga ngo kubyigana kwawe konyine ugakora kuri Yesu bitera Yesu gukora. Haleluya. Uyu mugore rero yarabyiganye, amaze kubyigana akora ku ncunda y'umwenda wa Yesu, akira icyo cyago cyangwa se akira uwo muvuduko w'amaraso. Nawe nyemerera ubyiganire gukora kuri Yesu ubwo burwayi, waba urwaye umugongo, waba urwaye umutwe, waba urwaye amaguru adakira, waba urwaye kuribwa n'amaguru, waba urwaye igifu, waba urwaye rubagimpande, waba urwaye uburwayi bwose urwaye tutiriwe tubuvuga, waba urwaye kanseri, waba urwaye diyabete, waba urwaye kuribwa no mu nda, uburwayi bwose urwaye, wowe icyo usabwa ni ukubyiganira gukora ku mwenda wa Yesu. Yesu ushobora kutamubona, ariko uzamure kwizera, nuzamura kwizera ugakoraho urakira mu izina rya Yesu. Iri jambo nuryumva ukaryizera, nawe nkwijeje ko urakira, kuko Yesu yaduhamagariye kumukora. Kandi Yesu umuntu wa gatatu Yesu yabashije gukiza, waba wari umuzi? Inje noneho kugira ngo nawe mugusobanurire uwa gatatu Yesu yakijije kandi amukiza uburwayi bukomeye ninde? Uyu muntu ni uwitwa Baritimayo. Yesu aramukiza amaso. Mariko ibice 10 umurongo waho wa 46 kugera kuri 52. Ijambo riravuga ngo uyu mugabo witwa Baritimayo akimara kumva ko Yesu agiye kuhanyura yakoze iki? Yaravuze ati nanjye ndakora ikintu cyitwa gusakuza. Ajya aho Yesu yarari arasakuza ati, Yesu mwene Dawidi, mwana w'intama w'Imana, mbabarira. Abantu baramucyaha, baravuga ati ariko kuko uri gusakuza? Aravuga ati ndasakuza, nta kintu na kimwe gishobora kumbuza gusakuza. Arasakuza aravuga ati, Yesu mwene w'intama w'Imana, mwene Dawidi, mbabarira unkize. Yesu arangije abyumvise arahagarara, aramubaza ngo urashaka ko nkugira urute? Arangije aramubwira ngo ndashaka guhumuka. Nawe rero bwira Yesu icyo ushaka, Yesu yiteguye kugikemura. Bwira Yesu uburwayi bwawe, yiteguye kubukiza. Bwira Yesu ibikuruhije, yiteguye kubirangiza. Bwira Yesu haleluya ibyari biguhangayikije umutima, Yesu yiteguye kubikemura. Arangije aramubaza ngo urashaka ko nkugirira ute? Aravuga ati data, ndashaka guhumuka. Ako kanya Yesu akora ku maso ya Baritimayo, arangije arahumuka. Aramubaza ngo urareba iki? We yabonaga abantu akabona ni ibiti. Aravuga ati ndareba ibiti. Bishatse kuvuga ngo rero yakijije Baritimayo, iramuhumura. Yesu wazuye Baritimayo aramuhumura. Ndagira ngo nkubwire ngo ntawe yagiye, nawe afite umugambi wo kugukiza mu izina rya Yesu. Afite umugambi wo kukuruhura, afite umugambi wo kukuruhura ibikuruhije. Yesu wakijije Baritimayo ntaho yagiye, aracyahari. Uwo ni umuntu wa gatatu Yesu yagize ute? Yabashije gukiza uburwayi bukomeye. Urumva nawe uri kuzamura kwizera? Komeza ukuzamure. Ndaje nkubwire n'uwa kane, kuko amen nakurikiranye ijambo ry'Imana ndasoma sanga hari abantu ngomba kukubwira Imana yagiye ikiza. Ningaruka ubutaha nzakubwira n'abandi, ntabwo ari abo gusa, ni benshi cyane Bibiliya igaragaza, ariko uyu munsi nshaka kukubwira 5 Imana akije bwa mbere. Harimo Lazaro wazutse yari yapfuye, harimo uyu mugore ufite umuvuduko w'amaraso, harimo na Baritimayo. Uwa kane uri tayari, uriteguye? nawe mukubwire ngwino hafi nawe umwumve. Uwa kane ni umugabo witwa Namani. Namani
niwe wa kane yararwaye ibibembe akira amaze kwiyuhagira mu ruzi rwa Yorodani nk'uko Imana yari ibitegetse. Abami ibice bitanu abami ibice bitanu. Bene data, uyu Namani we turamuvugaho byinshi. Ubundi Namani yari umwami, Namani yari igikomangoma, Namani yari umutegetsi, Namani yari umuntu mbese w'icyubahiro, ariko nubwo yari umunyacyubahiro nyamara yari aruhijwe n'ibibembe. Ibaze nawe kuba uri umunyacyubahiro, kuba uri ofisiye runaka, kuba uri depite runaka mu bihugu bigiye bitandukanye, kuba uri perezida runaka mu bihugu bigiye bitandukanye, niba mvuga igihugu runaka, kuba mbese waba uri umutegetsi ukomeye ariko ukaba wuzuwe n'ibibembe. Uyu Namani rero yari umutegetsi ariko afite igihanda cyangwa se afite uburwayi bw'ibibembe. Bene data, uyu Namani Yesu yamukijije ari umubembe. Imana yamukijije kuko yari bitegetse umugaragu wayo, imukiza ari umubembe, ariko yari umwami. Nari mvuze ngo biteye agahinda kuba waba uri umwami runaka ariko ukaba wuzuwe n'ibibembe byari bikuruhije birakira. Uwo rero ni uwa kane Imana yakijije uburwayi bukomeye. Nababwiye ngo yari umutegetsi, yari umuntu ukomeye, yari umunyacyubahiro. Ibaze nawe kuba uri umunyacyubahiro ukambarira inkweto hejuru y'ibibembe, byashoboka se? Ntabwo byashoboka. Ukaba uri muri ofisi runaka ariko ibibembe bikaba birakuruhije, ukaba uri muri ahantu heza cyane no mu rugo rwawe n'umuryango, ariko ibibembe bikaba birakuruhije. Ariko dushimiye Imana yakijije uyu mwami Namani, imukiza ibibembe biciye mu mugaragu wayo, amukira ibibembe. Nawe rero ndagira ngo nkubwire ngo humura, ubwo burwayi bwawe buroroshye. Nje kukubwira ko bworoshye ntabwo buremereye. Yakijije aba barwayi bagera kuri 4, hasigaye wa gatanu nawe ndaje mukubwire. Nawe ifite ububasha n'ubushobozi bwo kugukiza. Wa gatanu waba umuzi, ba hafi nawe mugusobanurira kandi urunguka byinshi. We icyo usabwa ni ukuzamura kwizera gusa. Nuzamura kwizera ubwo burwayi bwawe burakira. Ndabizi neza, mujye mushyira muri komantere mwe murwayi, mujye mushyira muri komantere, muduhamagare tubasengere kuko twahamagariwe gukorera Imana. Yego, uwa gatanu uramuzi, ngwino umwumve. Hari n'uwari ufite ikiganza cyumye, uwa gatanu Yesu aramukiza. Yesu yamukijije ikiganza cyari cyumye. Matayo ibice 12 umurongo waho wa 9 kugera kuri 13. Uraza gukurikira. Ni umugabo wari ufite ikiganza cyumye, noneho Yesu aramukiza, cya kiganza cye agihindura kizima. Bishatse kuvuga ngo Imana yakijije aba bantu bagera kuri 5. Nakubwiye ko nzakubwira abandi nawe yagukiza. Uyu muntu wari ufite ikiganza cyumye, gukira byari byoroshye, ariko aho Yesu yageze byose birashoboka. Aho Yesu yageze uburwayi bukomeye burakira. Aho Yesu yageze ufite n'ibibazo bigiye bitandukanye nabyo birakemuka. Aho Yesu yageze, amina, aho Yesu yageze ibitangaza bijya bisho kugenda bikoreka. Yesu naduhana umugisha. Numvaga nshaka kukubwira abantu 5 Yesu yakijije, Yesu yazuye, Yesu yagaruriye ubuzima. Wagaruriye ubuzima bariya rero nawe afite umugambi wo kukugarurira ubuzima. Yesu aduhana umugisha. Ndabakunda cyane.